Asia ariko kandi kwihanganisha ahubwo igire hejuru gatoya nkunda kuganira nawe nkwegereye rero niba ariko ari byo namenyereye. Urakoze cyane, reka nze rwose iyi mbuga ngari y'iwacu nanjye ndayikunda iyo nyiburiyemo n'imfura inshuti yanjye nkawe. Nanza kuvuga ibintu byinshi bikirimo kunyakira ariko umunezero nageze narebye urubyiruko rwose ufite ahangaha reba ukuntu bikorakoramo ndeba ibyo bakora aha numva ndishimye. Abana batera ineza ababyeyi cyane cyatuma tutishima. rero ukuntu warebaga umaze kunyakira nsubiye mu byicaro hariya numva nta kwihanganira ijambo nagendanye ndavuga ngo ninza kwicara nibura ariko nibyicaranye birambera ikibazo reka mbanze nditambutse harimo ikiganiro dufite hano ni kirekire yego ariko icyawe kikaza mbere. urakoze cyane maze nakagombye kuba muganira wicaye ariko no kuba nguhagurukije wihangane. Nta kituma nihangana, uyu munsi ni umunezero gusa ngira ngo ahubwo se iyo ubona utanga umuti wishyure uri gutangirira neza ngira ngo ahari uranyemerera mu mwanya muto ngiye gukoresha turi kumwe. Mu minsi yashize mwaratugendereye umaze kutugenderera ndagira ngo mudutize uyu mwanya utega amatwi hanyuma turaza kuwusubira. Urakoze cyane. nari ntangiye ngira nti mu minsi yashize mwaratugendereye muradusura mu muryango wacu, icyo gihe wari kumwe n'izindi mfura mwari kumwe ariko mwari bake ariko beza, mutubwira ijambo ryiza ry'urukundo muza muje kudusaba irembo twararibahaye murongera mudusaba yuko mwanarifata turabibemerera irembo murarifata. Ntabwo mwagiye nk'aba bandi ngo ni buheriheri, bidatinze mwarongeye muragaruka mutubwira ngo mwasabaga ari iry'umugeni muza kudusaba umugeni. Urabizi neza yuko nabyo twabikwemereye umugeni twaramubaye tumaze kumuguha udusaba ko ku munsi nk'uyu nguyu twazaguhekera umugeni
ku itariki iyi ngiyi. Murabizi ko imiryango yacu igihe icyo ari cyo cyose isangira byose kandi igahana aho bishoboka, kandi ntabwo igira ikintu cyo gutenguhana. Nagusabye yuko batwoherereza ingobyi iheka ababyeyi, natwe tukabahekera inkuru wadusabye. Warabyubahirije urabikora, nanjye ntabwo bitewe n'uburyo ibyo wari wasabye n'ibyo tuba twagusabye wabyubahirije. Umunsi rero wansabye nagira ngo wihangane twongere duhanga amaso hariya. Waje udusaba abakobwa twari dufite benshi, ariko tubwire ko umwana wanyu uwo yabengutse kandi yakunze ari umwe muri abo bakobwa witwa Batamuriza. Iryo ni ryo mwari muzi, nubwo afite n'andi menshi. Ndagusaba abahanga wenda bavuga yuko arimo guteranya barimo ari kabiri, ariko iyo bigeze muri uyu mwanya w'aba bana rimwe guteranya buri muri bihinduka rimwe. Ndagira ngo rero unyihanganire, nubwo rimwe guteranyaho rimwe ubu none hari rimwe. Ndaza gusaba Batamuriza yigire ejuru, ariko ishimwe ntagire ngo twamwe. Ariko kandi bati ni ikimenyetso ko bazagera mu rwacu ntange bakananzara. Yes, but let us dance slowly. Hanyuma kandi bati twese dufatanyije nta cyatunanira. Congratulations, celebration for this amazing day. Yishimye cyane Lydia, ariko kandi na Vince. Bati reka twishime tunezerwe. Yose hanyuma congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilations. I want the world to know I'm happy as can be. Who would believe that I could be happy and contented? I used to think that happiness had to be inherited, but that wasn't my own days before I let you. When I let you walk into my heart. Congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilations. I want the world to know I'm happy as can be. I was afraid that you thought you wouldn't love me, that I won't hold myself in love with me. But everything that you said, you make me feel congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilations. I want the world to know I'm happy as can be. Congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and nimepagawa hamju ya kila mara ananifanya silali, namuwaza yeye tu,
sawa sawa, oh, baby nampenda, yes, sawa, right, sawa sawa. Utamu wa sankingi, akifungua geti naingia, akipanua neti naingia, na wala sikupeshi naingia, sina akili. Haya mapenzi kusema mbele yataniua kwa hakika. Haya mapenzi kusema kweli yataniua, na penzi letu ni kama suna, naulizi kama suma, hata akinuna bado napendeza mchumba, mkimwona ananichuna msinione huruma, chaptuliwa na mtu utu yake chuma, basi mwambeni nampenda. Sawa sawa sawa, oh, baby nampenda, yes, sawa, right, sawa sawa. C'est moi que tu vois. Envie de savoir quand je touche ta bouche, est-ce que je te laisse sans voix? Oh, la petite est sous calibre, elle a capté au télo, elle veut goûter du chocolat. On va s'enlacer dans le lit, faire bouger les loquetos et faire des bruits de malade. T'es comme un pirate que je laisse monter à bord. Au final, on se fera la guerre jusqu'à la mort. T'es comme un pirate que je laisse monter à bord. Au final, on se fera la guerre jusqu'à la mort. Le soldat est tombé, la petite main tombée. Je circule comme le poison de tes veines. Si loin que tu voudras, je t'amène. Le soldat est tombé, la petite main tombée. Je circule comme le poison de tes veines. Si loin que tu voudras, je t'amène. Je suis l'évadé qui m'évada, qui s'évada sous tes volets, puis qui t'avoue qu'il ne peut pas vivre sans toi. Je vais m'évader, fais tes valises et faire nos vies dans ma vallée. Je peux pleurer mais je veux pas rire sans toi. Ces âmes sont les mêmes. Je peux même à tes côtés. Je trinque à l'avenir qu'on ne connaît pas, mais que tu passeras à tes côtés. C'est comme un pirate que je laisse monter à hanyuma turakomeza twishime tunezerwe, ndetse kandi iwacu haragendwa. Ndagira ngo n'ubundi munyemerere mubyeyi Tresfa utwakira umubyeyi mutaramanye, twamwakiriye tumwereka ibyimbo, ndetse tumubonye dusanga si ubwa mbere mu muryango, twabakiriye tubereka umwanya mwiza, twemerere mujye imbere muganire, hanyuma natwe dukomeze kwizerwa. Murakoze. karame karame, turanezerewe cyane kuri iki gicamunsi, twishimye twese rwose. Iki gitaramo, izi ntore ni izawe zo kukwakira. nanjye nanezerewe rwose. Reka imbere turamukanye. Yego, ndagukumbuye cyane. nta muntu wese ngira ngo ni we wenyine. Muraho mwese, turabishimiye rwose. Ikaze iwacu. Mugira amahoro namwe bari hakurya. Mugira amahoro. Amashyo. Amashyo. Muraho neza. Murakomeye. Ni amahoro. Amahoro. Murakomeye. Tumeze neza.
mwageze hano amahoro twageze amahoro urugendo rwabaye ruhire urugendo rwabaye ruhire nabonye nta mwanya ari heza nk'iwacu hameze neza haratoshye kureba ubwatsi bwarameze cyane rwose ku cyanya cy'inyanuro oya rwose byose ndabona ari byiza cyane hameze neza akavura mwarakabonye nawe imvura yaraguye imisozi iratoshye cyane tumeze neza yego reka banzanire wakire yego nasigaye mutaramire natwe twishimiraga niba nyuma y'ubu hari ibindi biryoshye nk'ibyo maze kubona se Imana se muri buze gutuma ndara kandi nari nzi ko ngusuye nta ko mbizi ko uhageze kandi ukagusanga mu byiza nawe uzajya ibyiza ubu mu kanya umuntu aharebye rwose kandi turabishimiye mwumve ko mugeze iwanyu mugere iwanyu cyane rwose rero iyo abavandimwe bakuye bishimye banezerewe nta kindi no gusangira bagasabana ubundi bagatarama cyane reka n'ubundi ibi byahozeho kirekire bakomeze batwakirira abashyitsi ndetse kandi n'abasangwa ariko kandi mubyeyi Oscar ntuze guhandwa ku mutima ururimi ruhari niwumva hari n'ikubanda ujye mbere tuganire mugani n'umubyeyi Tresfor natwe kandi dukomeze twizihirwe ndetse no kunezezwa mu byiza biraho muziki ahubwo rero aha niko rero icyifuzo cyanjye ni ukutamubura aho nzaba ndiho hose iyo twicaranye adoramurora tunyura mu byacu banezerewe icyifuzo cyanjye ni ukutamubura aho nzaba ndiho hose iyo twicaranye adoramurora tunyura mu byacu banezerewe kandi namenye neza yuko ankunda by'ukuri nanjye nzamwereka ko nta wundi nkunda atari we nzamuhoza nkumbuye umwana twareranywe nkumbuye umwana twareranywe buri joro ndamurota icyoza ngo tubone ahubwo rero
nkumbuye kakajisho nkumbuye kakajisho ikakanukunda kwirera ite nje nkumbuye kagapfunsi nkumbuye kagapfunsi ikakanukunda kuda umva uwangabire inka we uzongera ungabire uwambaye inka y'ineza nk'ituye indiri mu gishingo cy'imigandaro washize uri manibihe batabizi ibibazo bababwire tujane amajwi yanyu uri imana y'akandi kazwe amajwi yanyu bose yise bavuga bati uri imana y'akandi kazwe uri imana ihindura ibihe abatabizi nibaza ndababwire tugende wanyiyeretse ahari n'amagufa yude wasubije mu buzima aho nari narihebuye wasubije n'inkomezi abahora bariko bararira ubuzuye ibitwega twenge bazana indirimbo zishimye baterana impundu nyinshi aho hari n'amagufa yumye wasubije mu buzima haleluya aho nari narihebuye wasubije n'inkomezi nshya ariko iyo nza kwicara shumira uwambambiwe ariko iyo nza kwicara shura ngurugaca ariko iyo nza tangata nambira uwambambiwe ariko iyo nza kwicara mu kigerageza gikaze abantu bakakuvuga ngo urajya hehe naraye mbese turabashaka inzozi nziza naraye ndabutswe umwana nkunda n'urwererane rwizihiye amaso yagonekeye arampumuriza buto butoshye azira intege turabarwehera soko kwitekera agasusuruko karasesekaye byegura hashize iminsi tutabonana iye buto butoshye hazira intege turabarwehera soko nyaruguru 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 Nyazo
ngorora ntwari urugamba ngo rurahirwa dore abashabizi bashize ubwoba uzo tubivuga hari umutsima bateguye Lydia ndetse na Javensi ndagira ngo se baba bakobwa bari kuri high table batwegere Nicki Minaj, can't give me love, give me your body. Butter my bread, sugar my tea, give me your cocoa. Ain't nobody touching you when they try it. abuzukuru ba Nyakaruba babe bitegura nabo. Murakoze natwe kuri uyu munsi w'ibyishimo umuhungu wacu ndetse n'umukobwa wacu turanezerewe, ariko mbere na mbere turashima Imana yo yabikoze kandi turayishimira ko yabikoze neza. Tubifurije urugo rwiza, urugo rw'umugisha, urugo rw'ibyishimo, urugo rurimo abana, abahungu n'abakobwa, kandi turizera yuko Imana izabikora kuko nibi ngibi niyo yabikoze. Turabashimiye rero kubw'iki kirori mwatweretse, kandi natwe turishimye nk'uko mubibona ku maso biragaragara. Imana ibahe umugisha, murakoze. Murakoze cyane, natwe amashyi tubarundi kwakira basore n'inkumi. Twishimiye kuba muri iki gitaramo, ariko reka tubanze dushimire Imana yabanye na buri umwe tukaba twese turaha muri iki gitaramo. Uwiteka Mwami Imana, turagushimiye, turaguhimbaje, tugushimiye ubuntu bwawe, tugushimiye urukundo rwawe, tugushimiye Nyagasani neza yawe, tugushimiye kuri uyu munsi ku bwa Javensi ndetse na Lydia, by'umwihariko tugushimiye kubw'imiryango yombi ko wabanye natwe. Barakoze cyane twese byose bigiye kubera ahangaha kugira ngo Uwiteka Mwami neza yawe. Barakoze cyane, reka tubashimire n'amashyi menshi cyane. Bati mu rugo rwanyu ntihakabure ibyo kurya. Reka mbasabe amashyi. Hanyuma abuzukuru ba Nyakaruba bafite impano nziza nabo bateguye, mu gihe batambuka Yowasi nawe abe hafi ahita atanga impano nyuma yabo. Umutima, ariko kandi barabifuza urugo rwiza ruhire rugendwa. Bati muhorane imigisha irambi hamwe mu rwanyu. Natwe amashyi cyane tubashimira. Amashyi ni ayanyu muryango mugari, imiryango irabashimira, ariko kandi Javensi ndetse na Lydia barabashimira. Reka twakire Yohasi.
You are my rescue and I need your hand. Let me dance for you. Let me sing your glory. Reka batange impano hanyuma Elize ndetse na famiye Eric babe hafi nabo baze guhita batanga impano. Elize na famiye Eric babe bugufi kugira ngo bahite batanga impano. Reka tubakire Elize impano uranezerewe umutima. Hanyuma reka tubakire famiye ya Eric impano nziza bateguye hirya bateguye kandi baratambuka your mercy, your Lord of mercy, your mercy, your Lord of mercy. You deserve the glory. You deserve the glory. On my wedding day, Papa. Merci, graduation day. Merci, promotion. You deserve merci. Murakoze cyane Mame Jean Paul reka twakire Mama Queen ati impano nziza yateguye. Turishimye ku munsi wanyu ishimwe na Lydia, umunsi wanyu w'ibyishimo. Lydia nka muramukazi wawe reka nkwizeze ko ishimwe ari umugabo mwiza kandi ishimwe ubonye umufasha ntago ari umuja. Lydia uzamukunde. Imana yararebye ibona ko abagabo nta rukundo bagira ibategeka urukundo muri Bibiliya mu Banyefezi. Irangije ibona abagore natwe nta guca bugufi iravuga abagore muganduke. Lydia uzagandukira umugabo wawe ubonye umutware si umutwaro. Hanyuma rero Imana izabikunda. Amashyi cyane tumushimire nama ni hanoro. Y'a pas de magie. Viens, on prend tout comme ça, y'a pas de gâchis. Pas de semblant, full baby dans 4 matiques. Elle habite solo et ça c'est fantastique, ça c'est méchant. Allez baby, c'est large et c'est crazy. J'ai ton épaule, dis-moi. Inganire n'abandi ndacyavuga surabura nkabuhanga binkawe. Itso gatoya twumva impamo. Murakoze cyane. Natwe duhagaze hano nk'inshuti za Jivency by'umwihariko inshuti yarwanya Karuba. Jivency turamwifuriza ibirori byiza ariko mbere na mbere tumwifurije guhorana amatasi atagira imikondo. Tumwifurije guhorana amasahane y'ibimene byose kubera abana. Duhagaze hano nk'inshuti za Jivency by'umwihariko abadatana na Jivency. Jivency ni inshuti, ni umuvandimwe, ni inshuti ikomeye. Twebwe nk'uko duhagaze hano Jivency turamugabiye inka turayimuhaye. Arakoze cyane hanyuma Naishi wako,
reka tubigire nk'abasaza. Ntabwo twagenda tutabwiye buriya kuvuga ijambo ryiza ngo ni mugenzi w'Imana, ntabwo twagenda tutabwiye Jivency amagambo meza. Uyu mwana w'umuhungu ni mubyara wacu, ni umuntu witonda cyane. Ngiye ntabimubwiye ntamushimiye, umuntu yakuze neza, kurira mu muryango, yiga neza primaire abikora neza, segonderi abikora neza, kaminuza y'u Rwanda abikora neza, ajya mu kazi abikora neza. Ndabahamiriza ko n'ubukwe bwe bwagenze neza, nta stress, ni umuntu w'umunyamahoro. Lydia rwose Jivency azakunezeza. Rero ishimwe turagushimiye, nanjye ndagushimiye, uri umwana mwiza kandi turagukunda, niyo mpamvu turi hano. Nta kiruta umuryango rwose, wumve yuko turi kumwe, tuzakomeza kugukunda. Lydia uratubona, nta mpungenge, Jivency turamukunda, ni umuvandimwe wacu kandi tubifurije urugo rwiza. Imana ibahe umugisha. barakoze cyane babyara. Murakoze, natwe turi hano nka famiye. Lydia ni mushuti wacu, twarabanye, n'ubu turacyari kumwe. Nubwo agiye adusize nk'urungano, icyo twabwira Jivency turamukunda, na Lydia turamukunda, kandi Jivency tumushimiye ko atwaye umwana muzima, umwana ukunda abantu kandi agira urukundo. Murakoze. barakoze cyane, bati turabifuriza ibyiza. Hanyuma Rukira Springs nabo babe hafi, bahita batanga impano nziza bateguye. Maybe it's just a dream. Baby, hold me tight. You said you'd never leave me, yeah. Baby, keep on falling cold. Y'abana b'Abanyarukira, na Lydia nawe tubanamo. Rero yatubwiye ko afite ibirori, twumva natwe tutabura mu birori bye, niyo mpamvu twateguye impano nk'uwo muryango. Nubwo tukiri bato ariko ntabwo tugomba kuba gito. Murakoze cyane. barakoze cyane. Nari nzi yuko ubwo uheruka kumusura nyine wagutaramiye cyane, kugira ngo mvuga naraguhize rwose, none nageze hano uranyemeza, ariko amaherezo uzashyira ugaruke, nanjye ngiye kugira ngo mbitegure neza. Nagira ngo rero ibi mbivuge ngira ngo mpagurutse, mureba hariya amakungu batamuriza nk'uko mubona, bagira n'andi mazina menshi bariya bitewe n'ibyiza twabonye ahangaha batamuriza, kandi twabasha kubona ubuziranenge. Ariko ntabwo nari nanongera ahandi ntabwo utaraye ubundi bashobora barataha, nyuma hari abo twasize kandi tugomba. Hanyuma uriya mwana wishyira abona amakuru, uwo mwana tukababwira ibyiza twasangiye namwe, tukababwira uburyo kwitwara neza dutaramiye, na kimwe mu bintu byatubwiye ibyo twishimiye gukunda. Ariko ntabwo rero n'ubundi yigeze abitakaza, umwana ukibigendana, kuko n'ubundi yabibyerekanye akaba akomeje kubana nabyo. Kandi twasubirira ndagira ngo ababyeyi benshi aribo ndetse n'imfura basara hano banze kumenye neza yuko batamuriza abaherekeye, kuko dufite abakobwa benshi baza gutoza umwana wahinduriye. Nyakugira Imana nagira ngo mbasabe, hanyuma tukareba amashyi menshi n'impundu twakira murakoze cyane. izo mbona muza kwakira mutamuritse, natwe turishimye.
bageretse yuko ntabahebeye intego uwo mwansabye rero mbaza kugira neza hamwe n'ibyo rero umwana ukumva urakoze nagira ngo rwose muntize amashyi dushimire yifura ariyo mpamvu nakubwiraga ngo aba ni abana kugira ngo ariko natwe turacyahari kandi isezerano ry'ubupfura cyangwa ry'ubushuti ni ubudatatira igihango abantu baba bafitanye uko wangeje uko wanyakiriye ngomba kugerageza nkabigukorera byaba byiza nkanarushaho ngeze kuvuga uti ubushize nzi iwanyu mwarantabiye ngira ngo ahari ndakurusha ariko ndagira ngo n'iki gitaramo wasanze aha ni cya kindi cyakomereje muri wa mujyi ntacyo nakurusha rero kubera ko ntacyo wancuze nanjye ntacyo nakwima ibi ni ibyiza dusangiye kandi tuzakomeza gusangira urongera uragira uti mu bihe byiza twagiranye ndifuza ko najya gusohoza ubutumwa rero nshuti yanjye sinakubwira ngo rara kukwishimira ndakwishimiye kugukunda ndagukunda ndetse no gutaramana nawe byambera byiza kurusha ariko bitewe n'uruzinduko rwakuzinduye tuziranyeho nk'umuco ntabwo ubu butumwa baburarana ku nzira nagira ngo rero ngushimire ko n'ubu nzakomeza kugushimira kandi gushimire n'abandi bitewe n'uko twasezeranye kandi ugasohoza nagira ngo rero unyemerere tuganire turi kumwe buriya numva nezerewe cyane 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 wari unadusabye ikindi kintu cyiza tunageze mu muryango munyakirira aho mwakirira abashyitsi mu mbuga ngari ariko tubyifuza yuko mwanyereka aho mwubakiye abana ariko muri uyu mwanya ndagira ngo turaha abana banzanira akanozangendo kugira ngo nguhe impamba n'abo mwazanye utaza kugenda ukagera mu nzira mukaza kwicwa n'inyota kandi muvuye aha inshuti yanjye rero mama wakoze cyane ubu buki nugera mu muryango ugasanga baba basaza ubashyikirize iyi ntashyo abasaza mwantumyeho imfura nasanze barabakunda kandi barabatashya ikaba intashyo ubu buki bundi nugera mu nzira n'abo muri kumwe mugende musomaho muhehereza imihogo kugira ngo muvunagure urugendo mugereyo amahoro inshuti yanjye rero ngira ngo abari aha barakomeza babidufashe ntabwo turi buhaguruke abana bakicaye hariya baratubanziriza imbere ariko nk'uko bisanzwe bigenda aho muzagera bakabakira mukishima muzabasabire umugisha ahasigaye Imana iduhana umugisha ubundi nitusoza ndakwereka aho twubakiye abana bakoze cyane iyo umwana naguherekeze akugeze hariya agaruke umwana wawe herekeza Osikari ntacyo bitwaye ariko tuzabitegura nk'uko uzi ko tugira gahunda urakoze cyane ntacyo bitwaye ariko tuzabitegura nk'uko uzi ko tugira gahunda barakoze ababyeyi bakira
twese ndaza gusaba n'ubundi mwanya umuryango wongere twageze imbere y'Imana dushimire Imana yabanye natwe by'umwihariko ikatwereka kongera tubyine abasore batatu n'abakobwa batatu ndetse n'abandi ku rundi ruhande. kugira Imana rero inyota yo ntayo twarakwiteguye kuri mu ruhisho hasigaye nagira ngo ugende wicare ube neza kandi urabizi rwose ntuze kugira igitekerezo cyangwa icyifuzo muri uyu muryango uriya mwana uri hano ntuzi ibiganiro igihe icyo ari cyo cyose umureba aramenya icyo uvuze hanyuma n'ikaze iwacu wagira ngo rero taraca mu bantu nta wundi mwanya n'ubu bagiye gutaha bose ubwire abantu bose bagifunze wagira ngo ntabwo cyavaho kize kubaho ngewe ndagifata nkugira ahangaha bashyi cyane dushimire ababyeyi Imana yo mu ijuru abagirire neza murakoze cyane mwahije amashyi rwose ndagira ngo ushimire n'uyu muryango mwese ndabashimiye cyane mu izina ry'umuryango reka tugushimire uburyo mwatwakiriye mu muryango reka tubashimire uburyo twabasabye mukaduha reka tubashimire uburyo twasezeranye mukaba mushoje isezerano inshuti yanjye rero urakoze cyane nk'uko twabisezeranye Imana yabibayemo kandi irabishoboje ahasigaye nagira ngo gusabe uyu mwanya ugende wicare twakire n'abo mwazanye hanyuma tugutaramire tukwereke ibirori twateguriye abana bacu urakoze cyane irindi jambo uvuze ry'uko batamuriza vuba iwabo bagiye iwabo turi ababyeyi cyane
kandi twaje dufite intego yo kubakira abana buriya batamuriza Ndayishimwe babaye umwe kandi Imana yari ibizi umunsi mwabyaraga umukobwa tukabyara umuhungu igategura ko uyu munsi uzagera tukicara aha ngaha tuvuga aya magambo y'urukundo ndakugira Imana tuzakora ibyo dushoboye ariko Imana isumba byose izakwira itangiriro yatangiye ikaba irigejeje aha ifite n'umugambi wo kugira ngo izakubake rukomere rwego rw'abariya abana ntuzagire impungenge rero aho utari tuhakubereye kandi uko bafashe umwanzuro umukobwa akava iwabo umuhungu akava iwabo buriya ruriya rugo rushya uwaruteguye afite n'ukundi kuntu agiye kurutangira ahasigaye jyewe nawe ugiye gutangira noneho kunoza urugendo kubera ko dore ntuzongera kumubona mu mfuruka nanjye sinzongera kubona Vivesi mu mfuruka ubwo rero tubonye irindi rembo tugiye kugana cyane kugira ngo naryo tubigire inama rizakomere rizubake rizahirwe nk'uko twahirwe. Murakoze cyane. Imana ibagirire neza. Murakoze cyane. Murakoze nawe.
reka Jivency atwakire Lydia mwakirize umutsima ariko kandi ibi babishimira ababyeyi bamenye byinshi inama n'impuguro uyu munsi abazagera mu rwabo bakaba nta nyota nta nzara hanyuma yishimye cyane Jivency ati ndanezerewe cyane ku bwawe rukundo ati mfite ibyishimo n'umunezero ku bwawe natwe amashyi cyane dushimire Jivency ariko kandi yishimiye cyane Lydia ati moi aussi je t'aime beaucoup ati I do love you so much ndagira ngo amashyi twongere natwe tumutwemerere Lydia ariko kandi komeza gushimira agushimira Lydia ku bwa byinshi wakoze ati n'impano zizikunezeza amwakiriza umutsima wayo Yesu barakoze cyane hanyuma bati byiza nk'ibi ntabwo twabyiharirana ahubwo bati ababyeyi bacu inshuti n'abavandimwe namwe bagereho hanyuma ndagira ngo mushyikirize bishimye cyane ndagira ngo iyo mitsima mushyikirize Jivency ndetse na Lydia hanyuma Pale ndetse na Marene barabafasha ku bindi bisigaye hanyuma ndaza gusaba Pale na Jivency baregera umuryango wa Lydia ariko kandi Lydia ndetse na Marene nabo bagire batyo ku rundi ruhande umuryango wa Jivency ariko kandi bashimira n'ababyeyi bongere badushyiremo indi njyana bagiye bakora ibyo dukomeze kwizihirwa indirimbo imwe nziza barabashimira cyane ababyeyi ariko kandi Jivency na Lydia baranezerewe cyane bati babyeyi mwakoze byinshi uyu munsi ni umunsi wo kubahesha ishema ni umunsi wo kunezerwa cyane ariko kandi ni umunsi wo kwishimiramo ngo bize koroha hanyuma bishimiye cyane papa araza kujya iruhande rwa Jivency barishimye cyane Jivency ndetse na Lydia bati impano ibanezeze kandi bagire umutima bati mwakoze byinshi murabo gushimirwa reka natwe dukoma amashyi dushimira ababyeyi ayo mashyi ni ayanyu hari impano bati impano ibanezeze kandi bagire umutima turabishimiye umubyeyi nawe tumushimire tubashimire ababyeyi tubashimire n'amashyi menshi cyane ababyeyi barakoze impano y'ababyeyi niba iri hafi mwayibegereza kugira ngo bahite bayitanga barakoze ubwo turaza kongera tubahe umwanya ababyeyi bishimye kandi banezerewe bati
Javensi ndetse Lydia urugo rwanyu nimukabura imbuto ndetse kandi abazagera mu rwanyu muzabakire. Ababyeyi barakoze cyane, amashyi cyane twongere tubashimire kandi ababyeyi. Hanyuma ababyeyi barakoze baratambuka n'ubundi basubire mu byimbo bicara bagubwe neza. Hari impano Lydia yateguye yo gushimira Mbabazi arishimye cyane batamuriza ati impano ibanezeze bagire umutima ndishimye ku bwanyu urajya uhagarara neza bafata ifoto barakoze cyane. Hanyuma Aunt Mukabarisa nyirasenge wa Juventus afite impano nziza yateguye nawe. Arakoze cyane abavandimwe ba Lydia bafite impano bateguye barakurikirana n'abakorana na Juventus abo nabo bitegura. Reka twakira abavandimwe ba Lydia batambuke hanyuma batanga impano nziza bateguye. Lydia dushakira injyana nziza. Barishimye cyane baranezerewe barabifuriza ibyiza. Hanyuma abe yitegura aze guhita atanga impano. Wateguriye ati ndabanezerewe cyane Juventus kandi bifite umunezero ku bwanyu. Kandi bagira umutima ati ndabakunda ndabifuriza byiza urugo rwiza ruhire rugendwa muhorane imigisha. Arakoze cyane. Reka twakire abakorana na turishimye cyane ko baje Juventus. Hanyuma kandi bati dufite icyo kuvuga bagira ngo bahagarare neza bajya ku murongo. Yes, DJ urakoze cyane. DJ urakoze. Reka twakire we're so happy for this amazing day with this special gift. Yes, tunahagarara neza. Let's get some rest for this amazing day for you, Juventus, Lydia. Let's we do external procession for this. Barakoze cyane. Aba ni abuzukuru ba Nyakaruba barishimye cyane ku bwawe Lydia, bishimiye ku bwawe Juventus. Ariko kandi iyo njyana itambukemo ahita anatanga impano yateguye. Yes, sir. babe hafi nabo baze guhita batanga impano.
barakoze cyane yishimiye cyane ati iyi mpano ibanezeze kandi bagire umutima. Hanyuma reka twakire sisterhood bafite impano nziza bateguye bishimye cyane banezerewe bati impano ibanezeze bagire umutima. Hanyuma sisterhood hope you are ready. Hanyuma mutambuke namwe mutange impano nziza mwateguye. Famiye Karake ndetse famiye Shukuru abo nabo babe hafi baze guhita batanga impano. Bavandimwe ariko kandi inshuti za Lydia ndetse na Javensi bitwa sisterhood bati impano ibanezeze. Javensi ndetse na Lydia turabishimiye turabakunda bati turabifuriza byiza. Reka twakire famiye Karake bavandimwe ababyeyi bati Lydia turagukunda, Javensi turakunezerewe cyane bati impano ikunezeze kandi banyure umutima. Hanyuma famiye Shukuru babe hafi nabo baze guhita batanga impano. Abatanga impano turajya tubagana neza kugira ngo bahite bafata ifoto directly twakira n'abandi. Ndabakunda ati ndabifurize byiza. Hanyuma famiye Rudahunga nabo bafite impano nziza bateguye. Famiye Rudahunga hari impano nziza bateguye. Ba Lydia bafite impano nziza nabo bateguye. Yes, bishimye cyane nka famiye Rudahunga bati Lydia turagukunda kandi umuryango urakunezerewe. Ariko kandi bati Javensi dufite ibyishimo ku bwawe. Hari impano nziza bateguye murahagarara neza babafotore. Hanyuma ndaza gusaba bamwe begereye Javensi ku rundi ruhande mu gihe bafata ifoto. Brothers and sisters Lydia babe hafi nabo bahita batanga impano. I hope the team is ready. Yes, brothers and sisters, Lydia. Famiye Gideon bafite impano nziza nabo bate. Barakoze cyane famiye Gideon bati turabifuriza byiza. Arakoze cyane. Habaye hari undi muntu ufite impano ariko kandi baranezerewe. Mugemerere twongere dukoma amashyi dushimire aba babyeyi. Amashyi nayo kubashimira ababyeyi. Muri ababyeyi beza murabo gushimirwa bishimye cyane bati impano ibanezeze bagire umutima. Bati kandi urugo rwanyu muzahora n'imbuto muhorane ibyiza. Bazagera mu rwanyu mubakire. Ababyeyi barabifuriza imigisha barabifuriza ibyiza. Lydia ndagira ngo ufite impano yegere Marlene abashimira cyane. Ariko kandi Javensi na Lydia baranezerewe cyane ku bwawe nabo baragushimira. Natwe amashyi cyane dushimire Marlene Imana imuhe umugisha. Hari impano kandi nabo bamuteguriye. Marlene impano ikunezeze kandi ibagira umutima. Hari impano kandi bateguriye Pale cyane n'umugabo utarimba n'umugayo yishimye cyane. Javensi ati iyi mpano ikunezeze kugira umutima. Arakoze ngo wongere batwegeze imbere y'Imana dushimire Imana iyo yabanye natwe by'umwihariko ikatwereka ko ikiri kumwe natwe kubwa
Jivency ndetse na Lydia ku mwanya w'ababyeyi hanyuma dushimira Imana. utekereje amasaha twagereye muri ibi byicaro nuko abasaza bagiye banana amagambo meza ariko hagaruka gushima Imana kuko niko kuri ndetse amagambo akagenda agaruka gushima Imana munyemerere rero ishingiye n'urwo kwishimira tuyikomera amashyi n'impundu Imana yatuyoboreye mu gitondo kugeza aho dushyiriyeho umutemeri tuyishimira rwose murakoze kandi reka rero twongere tuzamure icyubahiro tuyishimira amagambo tuzigarura icyubahiro no kwishimira ibi byiza byose ndetse no gusabira umugisha abo twasanze Mana data wa twese izina ryawe rihabwa icyubahiro byari binkwiriye kugira ngo iri jambo rivuge imbere y'amaso yawe kuko umwana w'umuntu aratekereza ndetse akongera gushyira mu bikorwa byatekereje ariko ubisohoza ni wowe Uwiteka Imana Nyiringabo. Niyo mpamvu twari dukwiye kugushimira duhuje ibiganza ndetse impundu zikavuzwa kubera yuko ari wayoboye uyu mwanya. Turagushimiraho cyane tubikuye ku mutima kandi ni ukuri ishimwe n'ikuzo ni ibyawe kuko waturinze waturindiye umutekano turabihamya mu izina ryawe Yesu rwose nta cyahungabanye ahubwo byose bigenze neza si ku bwacu rero ahubwo izina ryawe bw'icyubahiro dusabiye umugisha Mana Imana abatwakiriye mu buryo butandukanye kandi amaso yacu uko yabibonye tubasaba umugisha kandi twebwe twese uduhanane umugisha hamwe kandi ndetse urwo rw'abana baduhuje dukomeje kubifuriza umugisha mwiza Mana data hari igihe kiza kugera maze tugatekereza gusubira aho twaturutse reka rero urugendo rwose turukuragize buri umwe wese hanyura ataha uko watugiriye neza Mana ukatuzana amahoro tukabana amahoro tugasoza amahoro aba ari kongera kutuyobora tugeze mu gihe cyacu amahoro dukomeza gushima izina ryawe kugera rwose turakuragije kandi Mama Imana nitugera tugera mu macumbi yacu tugenda tugushimira ndetse nitugenda duhuza Mana ko twebwe twese twagiye tugira amahoro turagushimira izina ryawe rihabwa icyubahiro mu byo tugusabye kandi neza yawe n'urukundo ikomeze kuganza mu mitima yacu no mu gihugu cyacu no mu mitima y'abanyarwanda mu izina rya Yesu Kristo amen. Amen. Amashyi menshi cyane dushimira Imana ababyeyi barakoze cyane nagira ngo nsabe banyemerere Lydia ndetse na Jivency Zankwaya rwa nkubito umusore w'igikundiro aramwegukanye amubonye amushaka nanjye mudakikwa wa Rwatangabo anteye amatsiko azambwira uko yahabonye nanjye ngereyo
aragiye irubanguza nkwaya bishatse kuvuga ngo utaha ni njyewe nukuri nanjye nzarwubaka arukomere aramujyanye rubanguza nkwaya rwa nkubito uw'igikundiro aramujyanye rwizihirangabo rwa mugenza imfura mu bahungu ndabona imyaka nanjye yansatiye utaha ni njyewe maze ngahesha ishema imiryango